Yeah, tubaha ikaze kuri Amani TV, Amani International Ministries. Ku bakunzi b'ibiganiro byacu abadukurikirana aho muri hose ku isi, muri Afrika, muri Asia, Europe ndetse no muri Amerika. Tubaha ikaze. Uyu munsi kuri kamera za Amani TV, turi kumwe n'umusore ukiri muto cyane ngira ngo araza kubabwira uwo ari we ndetse n'ibyo akora. Kubuhanga bw'ibyuma turi kumwe na Ndayishimiye David ndetse ari nawe uri kubakoresha interview. Reka dutangire twakira umutumwa wacu tunamusaba kutwibwira. Ese witwa nde, utuye hehe? Murakoze cyane. Amazina nitwa Ndabaga Zabuneri. Yego. Ndi umunyamurenge ntoya ahangaha mu Bugande. Tubwiye ko uri umunyamurenge ariko abanyamurenge ntawe uzabivuga atavuze umurara wiwe. Murara. Ese waba uri umuki ukaba umwishwa w'abaki? Njye ndi umuziga w'abashaki. Ndi umwishwa w'abarundi w'abahondogo. W'abahondogo. Ya, ngira ngo abantu muziranye bahisaba kumenya cyangwa se abifuzaga kumenya umurara wawe bakumenya. Ariko mu by'ukuri uyu munsi ntabwo watumiwe nk'umuhondogo cyangwa se nk'umwishwa w'abahondogo cyangwa se umuzigaba. Twagutumiye kubera ko hari icyo ufite kidasanzwe. Impano y'ubusizi, ngira ngo sinzi ikinyamurenge cyabyo uko babyita, wadufasha kuko njyewe nkuriye cyane mu Kinyarwanda. Ariko watwibwira mu buryo bwa gisizi cyangwa se mu buryo bwa gihanzi? Mu buryo bwa gihanzi. Ibisizi abanyamurenge ntibazumva cyane, babyita ibirondo. Yego. Abanyarwanda bakabyita umuvugo. Mu buryo bwa gihanzi, ndi umuhanzi w'igikundiro, intore umutoni kuri data, intungane ziri intonganyi, sinatore ngo ntore atore natorwe, ntangira kuvugira ubwoko. Nakuze ntivumbura ngumbika ivungura imbere ifumbire ryo kuzaba imfura y'umurenge. Ndi umusore utari umusozi umuzima, Ndabaga Zabuneri mushaka wuzuyisha kutoka ndagira isake ngusambe ntarashaburiye umurenge. Urakoze. Arakoze cyane. Urumva ko uri umuhanga kabisa. Ese iyo mpano watubwira wayikuye hehe? Uyikomora kuri nde? Muryango wawe se hari abandi bantu babikora cyangwa se ni ibyapfuye kwizana? Byatangiye bite mbese kugira ngo wibusange mu iyo mpano y'ubusizi, cyane ko bitamenyerewe cyane ku bantu bafite imyaka mitoya nk'iyo wowe ufite? Impano narayisanganye, ariko kandi papa wanjye arabivuga. Yego. Papa nawe ntiyagize amahirwe yo kubikoresha kuko nyine afite akandi kazi gatandukanye. Yego. Mu buryo yaba yaje ku macano cyangwa se ngo akore ama interview bityo, hari ahantu gusa afatiriwe, ariko ni impano yo mu rugo gusa. Sinakuriye mu rugo, ni ibintu byo mu maraso. Yego. Nabyisanzemo kabisa. Wamenye ko ufite impano ryari? Bigenze gute? Byaje gute? Nabimenye ejo bundi muri corona. Yego. Muri corona niho abantu twese twari dufungiranye. Nta gatoya ufite. Yego. Ukagashyiraho umwanya cyane, nibwo nabisanze. Habaye gusa mu gitondo rimwe. Mbyutse numva nyine ibintu bindimo, mfata phone ndarikodinga. Noneho ndarikodinga, twari turi kumwe na Muyomba mu rugo, ndabimwumvisa. Mbona iwe arabishigikiye cyane, ahita afata iyo diye ayikwiza ku mbuga. Dutangira guhura n'abantu mu muhanda bampa kuraje. Njye nzi ko ari ibintu bisanzwe gusa nakoze. Yego. Nuko bitangira kuraje nyine, iwunyu umuntu aguhaye kuraje, nanjye nkomeza kugenda nkora nk'uko byatangiye. Ya, biratangaje cyane kuvuga ngo warabyutse gusa ntabwo wari warigeze kubigerageza. Uwo munsi wabigerageje wari uwa mbere? Wari uwa mbere. Urumva ko ufite impano itangaje cyane. Nano ikindi kintu nifuza ko watubwira, urabona muri iyi minsi urubyiruko rw'abanyamurenge benshi cyangwa se abantu bakiri batoya, hari ibintu bimwe bamwe batanazi ko biba mu muco w'abanyamurenge, ndetse ntibabiha agaciro. Ese wowe ibi bintu by'ubusizi ubiha akahe gaciro muri wowe, cyangwa se wumva byakakwiye kuba bifite agaciro kangana gute mu rubyiruko rw'abanyamurenge? Wumva mbese ari nk'iki wabwira ku bantu bagiye bafite izi mpano b'urubyiruko rw'abanyamurenge? Saba, urakoze cyane. Ibi agaciro mbiheza ni uko harimo ubutumwa butandukanye. Gusa ikibazo kiriho ni uko
abantu bakunze kuzita iby'abasaza yego kandi abasaza ntibazi gukoresha iby'amatelefone kandi bikorwa ku matelefone yego nagashishikarije uruziruko umuntu wese abakira n'abagabo bakuru ariko batara bari bagifite imyaka y'uruziruko kubikurikirana cyane no kubikwiza ahantu kuko harimo ubutumwa butandukanye imbogamizi zirimo gusa nuko babihereza ko ari iby'abasaza kandi haba harimo ubutumwa bureba n'uruziruko yego n'abafite izi impano bazikomeze kuko hariho abadafite impano zo kuririmba nkaba Garasi abandi bandondo Museveni bari batangamo ubutumwa ku bwoko mu buryo bwo kuririmba ariko abo batanga ubundi nawo ubutumwa mu buryo bw'imivugo abantu babikurikirane babishigikire baba supporting akoze arakoze cyane tubwiye ko abantu bakunze gufata ino mpano nk'impano y'abasaza ariko dufatiye ku rugero rwawe ni bigaragaza neza yuko ino mpano koko ntabwo ari y'abasaza cyangwa se abantu bakura ahubwo n'urubyiruko n'abantu bakiri batoya ba barayikoresha barayigira barayifite iriho ahubwo nuko zitagenzurwa ngo zikurikirane ese wumva ari iki cyakorwa kugira ngo zino mpano ziri mu rubyiruko zihishe zimenyekane ndetse zitezwe n'imbere oh ni ukubishyiramo umuhate banyirabyo bakabishyiramo umuhate bakareka kubijyamana ndetse bagakora n'ama interview nubwo nanjye ari ya mbere nkoze ariko ngenda mfite cyane ngenda nshira ku posting kubera umwanya simbona gukoraho ama interview ariko bagende bakore amashusho cyane akwiriye hose kugira ngo impano zabo zigire icyo zitanga umusaruro mu bantu arakoze cyane Abunera atubwiye ngo abantu bafite izi impano bazikomeze twiteguye gushigikira abo bantu kandi na YouTube channel turaza gutanga link muri description ku muntu wifuza kureba ibindi bikorwa agenda akora yakanda kuri iyo link akamuha subscribe ndetse akazakomeza kumukurikirana ngira ngo wenda tumaze kuvuga background y'impano yawe cyangwa se aho yaturutse n'ibindi byerekeyeho twifuzaga ko noneho tubwira cyangwa se udusogongeza kuri iyo mpano ukatubwira umuvugo cyangwa se ikirondo kimwe icyo cyaba gishingiyeho cyose tukumva koko ku iyo mpano imeze mwanya n'uwawe yego sawa urakoze cyane ubwo reka tubikore nk'uko mubisabye hanyuma dukomeze umuvugo dufite ni umuvugo uvuga hejuru ya gospel kuko ni cyane ibiriho byinshi ni ibya gospel iravuga ngo reka nsingize masiya wansanze mu nkike zidakinze ntiyansiga anyitiza ntunguye turamutunga abagendana umutuzo naba ataramwituje naho gusenga nasanze bifite umusaruro kwa byisunze ntibiza bisaza n'ikisambu nidusenge twisunzesheje bidutera gusabana na masiya dusenge dusabe gusoze isi tugifite umusaraba wa yesu yesu yabaye igitangaza igihe yitangiye abatamuzi ngo tumutunge ku bwacu yatubereye umucunguzi tutamuhaye ikiguzi nitumwizihize twirinde kumuzinukwa ntiyatuzinutswe yesu ni umubyeyi utarakami w'imbyeyi yabyeruye yabonye amaraso kuri bya birenge yavutse ari ikinega apfana ubuziranenge atwiyegereza ngo tudacurwe na rusoferi abatawe kure n'ibicumuro nimwibuke wa mucunguzi watewe amacumu ngo tudacurwe na rusoferi adutegera ibiganza turaganza tubingaza amarongo yaduhetse ku mugongo mugari twugarijwe n'ingabo mbi arazinesha nidukome mu mashyi yadukuye mashami ya satani wari waradutaye kure n'ubutumwa kandi ariyo ntego y'umukiranutsi mwisi nitumusingize yadukoreye isuku amarira yeje amarimbuko y'abari baraciriweho iteka ubu turi intungane ku bwitange bwa umwana w'intama yesu yatuzaniye agakiza agerekaho kuba umukunzi ntibyatinze aradukiza azirikana ngo tutazimira muco yazinutswe ariko kuzima umunsi w'imperuka ntihazaba impaka hazaba kugorora bataragomeye imana nibo bazabona yanguma y'umutambyi umuto n'umutama bose bazanyura ku musambo zaba ari inzira isa n'irimo inziga tizanyurwa n'udafite wa muzingo impande izavuga n'impinja izayumva zose zakinguka mwirinde amadini atazakubuza umudendezo umudari wawe ukazambika undi uri ivomo ry'ibyiza ni ukureka ibiziri ukiga ibizima abafite ubuzima musengera umuzuko mbere yo kumva impundu tuzumva impanda twinjiye muri paradizo hatabibu dusome zaburi dusome kuri wa muzabibu amazu n'amahuza umurimo kubihuza n'umuzuko nimuhunge muhuguke muve mu z'ubukungu bitazabasubiza mukungugu umusanzu umurimo kuwubona nk'ibidasanzwe nyamara ntimuzabisazana muzabisiga itorero samatiku n'amaturo ni ugutunga kirisito watwitangiye nitwige twinginge yankinga ibugingo kutwegera tuzaburugero tugeze mu ijuru tuzahabwa ijambo na jambo ubwe tuzaba dusize amajambo ari mu kudutera amatiku ngo niho dutwika nyamara tukazatwikwa
simbatutse ko ndabasaba gutuza ngo dutumbire bwa butunzi bw'iteka no muri Matayo haranditse ngo ubutunzi bwa buri niyo n'umutima wawe uzaba ndabahonye ngo mureke guhumba mwebwe abe musome ibyayo no mubigeranye n'ibyanone maze musenge nka Yohana isasi nk'isamunga isazi irasahura niyo mpamvu mbasaba ngo dusenge nitwisondike tutazasonza ndumutoni ntore kuri data intungane zini ntunganye sinatore ngo ntore atore natorwe ntangira kuvugira ubwo ku musoro utari umusozi umuzanda bagazagunera mushaka uzishaka urakabyara urakabyara yego yo uziko neza neza twarara hano hanze a igintu ntangaje n'ukuntu nubundi aba ari ubutumwa gusa igitandukanye n'uburyo butangwamo ya wakoze cyane kubana natwe Imana iguhe umugisha. Amen. Iganiro kibaye gitoya ariko tuzakomeza n'ubutaha kandi turi kumwe. Sinzi wagira icyo ubwira abakunzi ba Aman TV ndetse n'ubibonye bwa mbere wamuha iki ubuhe butumwa. Sasa urakoze cyane Imana iguhe umugisha nawe. Yego. Abakunzi ba Aman TV n'abakunzi b'ibirondo bose ku isaho baherereye bakurikirane comment zabo zirakenewe subscribe fast badushigikire. Mu buryo bwo gukwiza ubutumwa ahantu henshi. Yego. Urakoze cyane. N'abafite amakwe se nabyo urabikora cyangwa ukora bisanzwe? Abafite amakwe ubu ngubu ni nk'aho nabihaye imbaraga nke gusa narabikoze mbere. Ubu nyine ibyo spirit niyumvamo cyane n'iby'umurenge n'iby'amatorero. Ese ubundi bitandukanye yo kuvugira inka no kuvuga ibirondo bisanzwe? Iby'inka ntabyo nsa. Eh. Ikinyejana canje naje zaranyazwe. Nasanze zaranyazwe kandi ariko ga nibirondo se byose ngiye ntekereza ko wenda mba nzingo wenda uvugira inka n'uvuga ibirondo byose yaba ari kimwe hariho ababizi gusa ngiye iby'umurenge bya cyaci n'iby'amakwe ibyo nibyo nshobora kubwira n'ibyo birondo vuga ariko iby'inka nasanze bamayi barasahuye arakoze cyane Imana imuhe umugisha turabashimiye cyane mwebwe mwabanye natwe twibutsa gukora subscribe like comment izanyuzwa zikenewe cyane mutubwira icyo mwifuza ndetse n'icyo mubona twahindura Imana ibahe umugisha ciao ciao.